Kayirunga nkaba ndi gukina muri filime yitwa Ubwongo nkaba ndi gukina nitwa Muneza Vice Mayor. Ikintu nabwira abafana banjye ni uko iyi filime ifite inyigisho nyinshi cyane ku muntu uzabasha kuyireba, nanashishikariza no kuzayihereza abandi, nuko azakuramo inyigisho nyinshi cyane atari yiteze ko ari bubone kandi atazigera abona n'ahandi usibye mu Bwongo honyine. Kandi noneho harimo abakinnyi n'umuriro umuriro gwaka moto izopela umuriro ndabiba bwiza kuri n'umuriro. Noneho hari umugore wanjye yitwa Kazuba ni ikizungereze muri make ahora yazungereye ntimuzacikwe n'ubwungu. Murakoze.